ni kenshi imana ivugana natwe ibintu twarangiza tukabyumva mu buryo bwacu ibyo bikunze gutuma kenshi tubona ibitandukanye n'ibyo twiringiraga noneho twebwe tukagwa twibwira ko imana ubwayo yatubeshye itatubeshye iyi mana ikubwiye ngo ngo uhaye umugisha ibivuze ike umugisha w'imana kuri wowe ni barabashaga bakabikora ariko ntibishoboka ko umwuka w'imana n'ubusatani byahurira muri ngewe iyo umuntu ugiye undi urinjira iyo umwe winjiye undi urasohoka ni uko bibana kandi iyo myuka yose kwinjira no gusohoka kwayo wa mwuka wanjye niwe uha karibu umwe ukirukana undi ni uko rero nta na rimwe uzabona umuntu ataroka ipi niba nirukanye umwuka w'imana uwa satani direkita ahita yinjira niho muzumbi imvugo bibiri ivuga ngo umwuka mubi uvuye kuimana zaburishya Yesu ashimwe ndabasuje mu izina rya yesu amahoro y'imana n'abaninamwe ni itwasabyezo pompfile ndi umugabo mfite umudamu n'umwana umwe ndakijijwe uyu munsi nagira ngo tuganire ku ijambo ry'imana ariko riraza kuba nk'impuguro cyane kuruta uko turi busa n'ubyanditswe ubusanzwe ku bantu basanzwe bakurikira ibyigisho n'igisha n'igisha akenshi ibintu mbisoma kuko mba nabiteguye nkanabyandika hanyuma uyu munsi siko ndi bubigenze kuko ahubwo ndi bukore nk'umubwiriza butumwa kandi umwanya munini ndawumara ntanga ibigeregeranyo by'ubuzima bufatika busanzwe mbere y'uko twinjije mu ijambo ry'imana reka tubanze dusenge dusengeimana mu izina rya yesu ndagushimiye k'ubwoko ukwiriye gushimwa ukwiye gushimwa n'ibyaremwe byose kandi ugashimwa ibihe byose kamere yawe ubwayo ituma uriho gushimwa ibihe byose gushimiye icyizere unyiriye n'uyu mwanya umuaye wo kugira ngo mvuge ibyawe niyo mpamvu nk'uyiginze ntabarinjye mbura uboneke reka nkubera igikoresho uvugire muri ngewe hanyuma imitima y'abagiye kubyumva uyihindure imbibe nziza mu izina rya Yesu amenwe reka dusome mu butumwa bwiza bwa esikwisi bwanditswe na matayo mu gice cya cumi na cya makumyabiri na kane ndahera ku murongo wa makumyabiri na kane matayo makumyabiri na kane makumyabiri na kane haravuga ngo kuko abiyita kirisito n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobyana intore niba bishoboka uyu murongo ndawusubiramo haravuga ngo kuko abiyita kirisito n'abahanuzi b'ibinyuma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore bishoboka aya magambo yavuzwe n'umwami wa kirisito ndetse ni amwe mu magambo akunze kugarukwaho n'abigisha benshi cyane cyane mu bigisha ba teoroji mu gihe iyo bari kwigisha cyangwa tubibwiriza cyane iyo turi kwigisha ku bihe byo kugaruka kwa kirisito esikatoloji ntabwo uyu munsi rero njyewe ngiye kwigisha esikatoloji ahubwo ngiye kwigisha cyangwa ngiye kuvuga cyane ku mvugo y'imana ese ni gute umuntu yamenya imvugo y'imana ni gute umuntu yasobanukirwa iby'imana ivuze ni ese imana ivugite ivuga ryari ndaza kugaruka cyane ku mvugo rusange imana ikunda gukoresha kandi naza kugaruka cyane ku mvugo shusho imana ikunda kuvuga imvugo shusho ikavuga ibintu birimo imibare ikavuga ibintu birimo ibimenyetso ikavuga ibintu ukumva ivuzemo inyamaswa ukumva ivuzemo yifashisha ingero z'ibintu byaremwe ese imana iba ishatse kuvuga iki nigutuma umukristo yabaho akumva iby'imana ivuza akabyumvira ku gihe ibi ibingibi maze iminsi itari myinshi bibyigana mu mutima wanjye ndetse ubungubu ndumva ari ideni nishyu y'imana kuko mu minsi yashize wenda kuba bagiye bakurikira ibiganiro bimaze iminsi bitambuka n'igishaho nagiye mbabwira cyangwa se mbagaragaza ko iyo ari umwenda mfite ku imana nk'uko yamiye ngo ni nigisha abantu ko imana ivuga nimbwira abantu mbabwira uburyo imana ivuga ntabwo ari ikintu cyoroshye kubera iki iyi mana twakurikiye iyi mana twizeye iyi mana yaduhamagaye iyi mana umuremyi w'isi n'ijuru iyi mana se w'umwami wacu Yesu ukirisito ntigira forumire iyi mana ntigira forume mbese mu yandi magambo iyi mana ntigira ibintu bifatika mbibutse ko niba ujya usoma bibiriya nkunda kubwira abantu muranyihangane niba ari ukundi mwigisha bibiriya cyane nsanga nta mukristo ushobora gukomera icyo wakora cyose niyo wakuzura umwuka wera ka jana iyo udasoma bibiriya ntabwo ukomera kubera iyihe mpamvu ntabwo ushobora kubasha kumenya gutandukanya umwuka w'imana uvugiye muri wowe n'umwuka w'abadamu navugiye muri wowe kuko ibyo bintu byose imana aduhaye icyo tubigenzuriramo yaduhaye nka miriwari cyangwa indorerwamo tugenzuza ibyo bintu ngo tumenye ko ari ukuri cyangwa se mu yandi magambo ku bantu bazirupe bibiriya itumerera nka rupe cyangwa mikorosikopi idufasha kugenzura utuntu duto tutanagaragara cyane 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 muri ibi bintu by'umwuka kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza no kumenya ubwoko bw'ibivuzwe n’ubivuze rero umunyamwuka niyo yaba ari umunyamwuka ka jana ibi ndabivuga nabisubiramo niyo waba wuzura umwuka wera bingana gute utazi bibiriya udasoma bibiriya mvuze ndabivuga nkaho wuzura umwuka wera ariko umwuka wera atakuzana muri bibiriya ahubwo kubijyana mu bindi bintu kuko n'abo bantu turabafite ibyo bintu bituma na gatoya kumenya uko wumva imvugo yimana kuko nta bindi bintu bishya imana ivuga itavuze ahubwo iza gusobanura ibyo yavuze twe tutumvaga byanditsemo hano rero ni gute rero imana yavugana nawe ngo ubimenye utarigeze ubanza kwita ku byo yavuze mbere ahubwo ngo izigusobanurire uyu munsi ntabwo byashoboka rwose ko nafata umwana wanjye mfite umwana muto wawe imyaka ibiri ntabwo namusobanurira uyu munsi cyangwa mbere ntaramenya kuvuga neza ntanubwo ntabwo naramenye ubwenge bwatuma yumva ibintu byose uyu munsi ntabwo namusobanurira amateori akora mu isanzure bakoresha abantu bakora mu by'isanzure ntiyabyumva ariko buhoro buhoro uko namutwara namurira kuzageza ubwo nawe yazaba umwe mu bashakashatsi bashakira mu bintu byo mu kirere bivuze iki rero umurokore uwo ari we wese aho ava akagera udashobora gusoma bibiriya udafata umwanya wo kwiga bibiriya ibi kwiga bibiriya mvuze ntabwo ari ukujya mu ishuri ngo wicare muri kaminuza wige teoroshi cyangwa wize wige bibiriya ubwayo ntabwo ari ibyo mvuze nubwo nabyo ari byiza ariko si byo bikenewe kuko paul aravuze ngo ntabwo imana yashimye ko kumenya kirisito tubiheshwa n'amashuri cyangwa n'ubwenge busanzwe kuko imana ishimye kudukirisha ibipfu by'ububwirizwa bityo birahagije ko wowe n'umwuka wera mwaka sobanukirwe iyo bivuze kuko wowe wabisoma umwuka barakagusobanura ibi ni ibintu byumvikana kandi bifatika rero umukristo umunyamwuka cyane kuko ariwo wundi bw'ibanaho uyu munsi udasoma biba rwose ntashobora kuzabasha guhagarara adatsinzwe kuko kugira ngo uhagarare udatsinzwe ni uko ubu z'ibyimana avuze muri icyo gihe n'uburyo bibaye hanyuma n'uyu munsi yavuga ikavuga ize gusobanura neza ibyo utajyaga wumva yari yaravuze mbere rero uyu munsi kuko ndi kuvuga ku mana imana itagira karagatarisitike ziri fizike cyangwa poropulete fizike sinzi ni uko navuga ku bantu murabizi amazi ntagira ishusho amazi ntagira ibara amazi ndikubwira amazi meza ntagira impumuro niba amazi asanzwe adagize izo poroperiyite fizike zimeze gutyo kuko amazi afata ishusho y'ikinyampande agiyemo iyi mana twakurikiyeyo rero noneho nta kinyama nta shusho k'inyampande igira ibi mbibutse neza ah mose yabyibukije abisireheri ni inkuru igaragara mu kuva no mu gutekwa kwa kabiri ubwo abisireheri bashakaga kureba imana akabwira monse ngo mose ntabwo tugikeneye ko ariwo tubwirabugenge imana na vuba ziravuze twebwe se na dutinya twebwe se ntiturebe abana bayo ntiture ubwoko bwawe sose iyo yaduturanyije izi ubugane natwe ku musozi we urebe ngo imana yaraje mbese mu gihe yari iri kuza iyo nkuru niyo nshaka kuvugaho gatoya ariko sinyinjiramo kubera ikibazo no gusigagana n'igihe uzayisome uzasanga ngo icyo gihe imana yaraje inkuba zirakubita imira byirarabya ucucumba ku musozi mutingitse tudasanzwe uraba barahangayika babwira bose ngo genda ujye uvugana n'iyo mwana uzi utubwira noneho turatinya bose mu guteka kwa kabiri biba bibutse ayo magambo biba bivuze ngo nuko rero mwibuke byacyagiye mwagiye kubonana n'imana nta shusho n'imwe mwigeze mubona haba iyo mu ijuru haba iyo mu kirere haba iyo mu mazi no ku butaka imana ntigeze ibigaragariza ifite ishusho iyo ari yo yose ibi mbibutse neza ko imana n'umukozi w'umuhanga mu buryo burenze ubwo dutekereza ntishobora gutuma hari umuntu uyibona mu buryo buri fiziki iyo mvuze ibintu buri fiziki rero nta ariyo bintu kubisobanura mu kinyarwanda mujye mu myihanganire ntabwo imana yakwigaragaza yambaye uyu mubiri niyo bintu paul yabuze asobanura ku bumana bwa kirisito arabaho ngo iri ni iyobera rikomeye ngo ku buryo imana yihinduye umuntu ikagaragara yambaye uyu mubiri kandi igakuzwa mu ijoro mbese ni ibintu utapfa gusobanura gutyo yashaka gusobanurira kuri kirisito kandi waje ari imana ijana ku ijana akaba n'umuntu ijana ku ijana byari byoroshye no kumusobanura nk'umuntu kuko ari umuntu ijana ku ijana ariko kandi ukabona umusobanurira ijana ku ijana gusa kombine zo guhuza iyo mwana ijana ku ijana n'umuntu ijana ku ijana nibyo bapavanga ngo n'ubwiru bukomeye bw'ubumana hanyuma icyo nshatse kwivugira uyu munsi nuko iyi mana tuvuga imana rimwe ijoro ni imana avuga ngo ndaburahamu ikamubwira ko amahanga yose azabona agakiza kandi biturutse ku ivuga utumwe azakora akaryigisha abana babiri agakomeza uruhererekane iyi mana nta na rimwe yigeze igaragaza ifite ishusho abantu bavuga ko bayibonye ni mose na babahanuzu mirongo irindwi mose yarambitseho ibiganza bakuzura umwuka wera bayibonye nabwo ngo mu birenge ihagaze ku rubuye ntabwo bigeze babona imana ibi rero bituma imana kuko itagaragaza kera ndabyibuka nkiri mutoya numvaga abana ajya kwiga teoroji nkumva ni byiza kubinza kuntuhera ikibazo nibaza ukuntu biga imana nza kuyibaza nza kuyibaza ndayibaza Imana nari ndangije twaba turangije nk'igihembwe cya kabiri na gatanu tumaze kwiga ibintu bita logike muri matematike Hanyuma bisa nk'ibimfunguye ubwenge ntangira gutekereza mbaza imana ndayibaza ntiwamana we ese ubundi mu by'ukuri si rimwe si kabiri si gatatu si kane si gatanu umbwira ngo ni ingukorere kandi sinyanya n'ubibwira usanzwe ubibwira n'abandi bantu uriy'igiki numvaga ari ikibazo cy'inkomere nize ahantu bita kurekure se gode do murama ni muri masango mu cyahoze ariko mpine ya murama kera ubu ni mu karere ka ruhango mu murenge wa bweramana abenshi bahazi nk'igitwe hanyuma ni mu gice kibamo abadive cyane ndetse n'amateka agaragaza ko ariho batangiriye muri east africa twatumaze igihe kinini twibaza mwihangane ntabwo nje mu ntambara y'amadini hano ahubwo niba nushaka gusobanurira ibyo ndi kuvugwa Uh, twajyaga tujya mu materaniro wakzwa wahanura wa abana bakuriye muri advntiste bakagira ikibazo rimwe na rimwe akaza kusanga yabarokore bo muri icyo kigo kandi nibigo byinshi gusengera gusengeraho uh, ngaho nasaga nkufite inshingano nini ku mutwe yo kugirang ao banu bose bazafashwe nikumuyobozi amera hanyuma bigatuma gusenga cyane noneho no, no, twasenganaga upesenge itorero kuzura umwuka wera muri rusenge twabaga mu bihe byiza bidasanzwe cyari igihe cyububyutse njya nkibuka nkiyubukankumva kiranejeje cyane hanyuma abana bakatubwira ngo ibi bintu mwuzura ngo by'umwuka wera kuvuga mu ndimi ni abadayimoni niko twize bakatwereka ukuntu babyize nuko babikurikiranye rimwe rero nza kugira ikibazo noneho njya kubaza imana ndayibaza ngo mwana akuze byose gusenga bimaze iki icya kabiri ubundi uriye igiki kuba uri uvugira abantu ngo bagukorere bagukorere uzabahembuze ntani arimo urigaragaza uri igike icyo gihe mvuga ibyo na mfite igitekerezo mu mutwe cyo kuvuga ngo imana yaba ari nk'igikoko kinini cyicaye ahantu mbese kiri kuturundarundira ngo kizaturye ese ubundi cyaba ari ikintu kibi kiri kutwesikoroka kubera nari mbabwiye nshyashya cyose ko twatumaze kwiga logike kandi ntababeshye ibi bintu abantu biga ni ikintu kinini kuko ubwonko bw'umuntu urafunguka kurenza uko umuntu yabitekerezaga logike iyo capiti rero logike twatumaze kwiga gusa niyo imaze gutuma ntangira gutekereza ku mwana muri bintu urwego ndongera mbazimana ntibyabyezo bitatu ndabibaza ngo hanyuma kubura tugira ngo turwanye Satani Satani ni igihe ubundi we nk'umuntu uzi ubwenge wajya kurwana n'uwo utazi ntibw'utu ngo tujye kurwana na satanye ntabwo tumuzi ese ubundi abaye atuye akora ibyo bibazo bene data byaragiye biramfata birangusha ndagwa kandi ngo nkiyoboye rero ibintu by'abayobozi ni ibintu bisekeje yewe ku kimwe ntihageraga umwanya wo kuyobora amaterano cyangwa mu mibyizi kuko twasengaga no mu mibyizi twageraga amateraniro cyane kuwa gatanu nimugoroba abadivi nabo bagiye gutanga isabato. nageraga murusengero ngo afashwa abantu bakumva ibimbamo bagafashwa ariko ngewe mu mutima nzi neza ko naguye kubera impamvu imwe y'ibibazo bitatu n'abajimana ntiyabensubiza narayibazaga ngo kuzi byose gusenga bimaze iki nicyo igitunga uhora ni dusenge kandi n'ubundi ijambo ritarava ku kanwa kandi iwa wamaze kurimenya gusenga bimaze iki n'ubundi usanzwe ubizi ibyongere gusengera urabizi ikindi uringiki wohuriye igiki ndashaka kumwire rero nibwo yaje kunsubiza kuko ubwo si imvuzi cya gatatu nabazi agasa atani ni igiki yaje kunsubiza irambwira ngo reka mbabwire wabishaka utabishaka wabyemera utabyemera imana iriho kandi yakwigaragariza mu buryo bwose yashaka kukwigaragarizamo ku bantu bakurikiye icyigisho n'igishe cyitwa kwizera kwacu gushingiye ku bimenyetso bifatika ntabwo kwizera kwacu ari ibintu byo mu kirere icyo genda byibuka ntagerageje gusobanura kwigisha abantu imana mu mbaraga z'ibigaragara ngerageza gukoresha kosomorogiko arigimenti ni ibihamya byinshi bitandukanye sikikije uyu munsi ntabwo kuvuga uze kugikurikira kuri izo bihame nacyo kiriho mu gishoko cyitwa ngo ibihamya bya siyansifike bigaragaza cyangwa bihamya kwizera kwacu cyangwa imana mu buryo buri siyansifike mu buryo ibimenyetso bya siyansifike bihamya imana nibwo nasobanuye buri kintu cyose kibaho kigira uwakigize iri tara rimuritse iyi mikorofone ndi gukoresha ifite umuntu wayikoze bivuze ngo umuntu wayikoze ayirusha ubwenge nta na rimwe ushobora gukora ikintu ngo kizakurusha ubwenge kandi buri dizayini yose ibaho ifite umudizayina wayidizayininze ni Nuko rero nimutekereze ku bintu bibaho ese mutekereza ko kwigira gutya ari ibintu byaje gutyo foromunafingi nk'uko abahanga bamwe babivuga ntabwo ari uko uko icyo kigisho uzajya kumva byinshi nasobanuye ku bigendanye no kuremanya cyane ko bisa nk'ibiza gushyigikira igitabo cy'itangiriro kuko kirwanwa n'abantu benshi ibyo nshaka kuvuga uyu munsi rero ni ku mvugo y'imana singeye gusobanura ngo ibintu imana nsobuje kuri icyo gihe wenda nzashakira umwanya wabyo ibi ngibi yesu yavuze uyu murongo twasomye wa makumyabiri na kane muri matayo igice cya makumyabiri na kane yesu yavuze ngo hazaduka abantu biyita kirisito kandi bazaba bakora ibimenyetso n'ibitangaza kugira ngo nibishoboka intore ziyobye izi ntore ni zo nshaka gusobanura izi ntore abanyarwanda bazi intore icyo ari cyo bazi ko ari umuntu watojwe wataramye ntabwo ari igifura mu yandi magambo intore rero muri Bibiliya ni umukristo w'ukuri atandukanye n'umupagani cyangwa igifura mu yandi magambo buri bintu byose atanga azabikora agamije kugira ngo niba byanashoboka wumva ukuntu azabikora mu rwego rw'ubwenge buhanitse n’ibishoboka n'intore ziyobe bivuze ngo intore ni abantu baba bazi neza ibyo batojwe bakaba barabyize bakabisobanukirwa ku buryo babasha no kubitoza abandi bivuze ngo si umuntu wapfa gushuka mu buryo bworoshye intore kuko yaratojwe ishyirwa mu itorero iratozwa ihinduka intore ntabwo intore bayita intore kijyayo. bayita intore ari uko irangije urugerero cyangwa ari uko ivuye mu ngando cyangwa ari uko irangije nyine amahugura foromasiyo yigira intore iyi ntore bibiri iribuze ntabwo ari amayogi. ahubwo ni intore yari izi icyayijyanye igakora icyayijyanye igahabwa icyayijyanye ikaze igifite aha rero satani aravuga ngo azakora byose bishoboka n'ibishoboka n'abo bantu batojwe n'abayobye n'izo ntore n'abo bantu bazi neza ibyo batojwe bazi agakiza basogongeye ku imana bagayumva bakumva bakamenya uburebure bw'igihagararo cy'urukundo rw'imana ibyo bintu bakabisobanukirwa aya mayoberane menshi ya wa mugome paul habiri bivuze timoto n'amahanga durarakura no mu ishusho yo kwera gusa kugira ngo nibishoboka nayo ntore ziyobe rero iki gihe turimo kirimo amajwi menshi agoye abantu bituma batabasha kumva niba ari impano ivuze cyangwa atari impano ivuze ariko ibi si ibitangaza byamye bibaho kera kose iyo usomye mu gitabo reka mvuga mu gutegeka kwa kabiri kuko kivuga n'ubundi amateka y'ibyabaye kikabihinira hamwe kuko byasaga nko kongera kubibutsa amategeko mose yabwiye abisirahera bibutsa arababwira ngo mwibuke ubwe iyo yavuze ko hazaba hagurukiriza umuhanuzi muri imwe gumeze umeze ariko mbere y'ibyo hazabanza kubaho abandi bahanuzi benshi ariko dore ikizaba atandukanyiriza abahanuzi b'ibinyoma n'abahanuzi bukuri abahanuzi b'ibinyoma muzabamenyera kuri ibi bazaza bababwire ngo ibintu n'ibindi bababwire ngo uwiteye ko aravuze atavuze gusa ntabwo muzahita amusobanukirwa ko ari uwiteye ko cyangwa atavuze dore ikizabibamenyesha ni uko bazashyiramo akandi kantu bakakagobekamo ko kugomera imana ukumva arakubwiye ngo ngaho ngwino dukorere indi mana basoho kuruza batigeze bamenya ibi bintu iyo yabivuzeho cyane mu gice cya makumyabiri na kabiri asobanura ibyo b’ibinyoma, nawe yabivuzeho bivuze ngo abahanzi b'ibinyoma ntabwo badutsuye umwaka muri bibiri na makumyabiri bamwe bariho na kera kandi na mbere y'uko kananitahwa abahanzi b'ibinyoma rero bavuze ko bazabaho bivuze ngo yateguraga ibitima imaya bazayikurikira kugira ngo batazagwa muri ubwo buyobe uyu munsi ikintu gishobora kugutandukanyiriza umuhanuzi w'imana n’umuhanuzi w'ibinyoma ni kimwe ni kimwe kandi ndashaka kubibutsa ko ikintu kiriho gikomeye kuruta ibindi aya magambo yose imana ivuga satana arayazi uzasome muri mata y'ibice bine uzungu uburemere bw’icyo kintu igihe yesu yari ari kugeragezwa n'ubunzi mu butayu aka kantu ni kakavuga gutya wihangane uko ngiye kukavuga kuko nuko imana yakambwiye hari ibintu nigisha kuko nabyigishijwe mu ishuri hakaba n'ibyo nigisha kuko nabyigishijwe n'imana kandi nkurikije ibyo amaze kubona muri ubu buzima nta kubeshya nsinga nemera poransipe nigishijwe n'umuntu kuruta Imana nyibwiriye kuko nahitamo kuyoba njye nyobejwe n'ibyo nizera kuruta uko nzayobwa n'ibyo umuntu yanyijeje ibi mbibutse ko wize bibi utanayize ntibyakubuza kujya mu ijuru nshatse kuvuga kujya mu ishuri kuyiga ariko udafite umwuka wera ngo ntushobora kujya mu ijoro hari abantu benshi rero bagendera ku ma bigishijwe n'abandi kuko bibiriya ni igitabo wakiga yanditse mu buryo bubiri nibyo bisobanura cyangwa igitabo nkumbije yasuye abumbuye mu bwaha mu byahishu uba ngo cyo gifatanyishije ibimenyetso imbere n'inyuma cyanditseho imbere n'inyuma bivuga kuzura bivuga ko cyanditse cyuzuye na Bibiliya isa nk'iyanditse imbere n'inyuma mu yandi magambo isa nk'iyanditse bunyuguti ikagira n'izindi code prophetic ikaba ifite n'ubundi buryo isobanura mu buryo bwunga ku buryo umuntu ashaka gusoma ijambo rimwe ngewe nkaryumve ukwange nawe ukaryumve ukwawe niyo mpamvu imana itagira icyo ipfa n'amadini kuko yaturekeye ubusobozi bwo gukora interpretation, iri jambo nka risoma nka ryumva ukwange imana ikabindekera gutyo iyo ari ku kibazo ukuntu yumvise ni umwuka wari uri cyangwa n'ubwenge bwange niyo mpamvu na nimba ngo njyewe nahitamo ko nguma nibyo nizera numva nabwiwe n'imana ntabwiwe n'abantu kuko byinshi mu byabwiwe n'abantu niyo mani sayanse bishingiye kurengwa z'abantu bishingiye ku bushakashatsi abantu bakoze kandi iyi mani arabuye ko yamye yihisha kuva kera mu kwa kabiri nibwo yabwiye amonse yamubwira ngo ikinezeza cyangwa igihesha icyubahiro ni ukugenzura ibintu mu ni magambo ni ukuvumbura ibintu bakabishyira ku ati kabatinyengeho umwami runaka twavumbuye iki ku ngoma yanjye twakoze iki n'iki ariko icyubahisha imana iyo uko ibikinga mu yindi magambo icyubahisha imana ni uko ibaho mu buzima buhishe paul bivuze muri atene mu byakozwe n'intumwa ari gusobanura iby'imana bamufashe ari gusobanura ubwo ageraga mu gihugu cy'ubugere cy'imumujyi wa atene y'uyu munsi bamushyira mu nzu yawe urupago waramuze ngo badusobanurire ibyo iyo mana uri kuvuga arababwira ngo iyi mana niba mu nzu y'ubutwe ntoki z'abana b'abantu ntikorerwa nk'igira icyo ikennye icyo bikora nta n'ubwo iri kure y'umuntu wese muri twe ishaka ko ahari umuntu ayibona ishaka ko abantu bose bayibona ahari umuntu wayibona akaba akabya bivuze ngo ibintu by'imana ihora ibayeho isa nk'iyihishe idashaka kwihishurira abantu mu bigendanye n'ubwenge ahubwo ishaka ko yihishurira abantu mu mvugo yitwa inspiration cyangwa mu mvugo yitwa gu guhishurirwa atari ibintu kuko kwiga ukavumbura ntabwo ari uguhishurirwa ahubwo guhishurirwa ni uguhabwa kumenya ikindi kintu utabeshijwe n'ubwenge bwawe cyangwa n'ubundi bushobozi wishingikirijeho ntabwo kumenya imana rero wishingira ku bwenge umuntu afite n'imvugo y'imana nayo ni uko mbibutse ko ushizemerwa kwigisha igitabo cya danyine mu gice cya kane n'umunani ngeze turi gusobanura ukuntu ntibwa deniza yorose ziranzwe z'igiti aariko abakarudari bikabananira kuzisobanura abapfumu abakonikoni n'ibindi byiciro byose by'abanyabwenge bari bafite kandi usanga nabyo byabaye mu gice cya kabiri ubwo yarotaga iby'igishushanyo ndetse n'ibyo byabaye mu itangiriro kwa farawo ubwo yarotaga inzozi z'inka z'imishishe n'inka z'iminanu abanyagipu bikana kuzisobanura kandi barabanga n'ibyo bintu bibariza bishatse kuvuga iki iyi mani yacu nkuko batangiye bivuga nta forumiga igira iyi mani yacu ntabwo igira inzira imwe yo gukoreramo oya Imana mani uyu munsi iza ushobora kuyibona yaka nk'itara mu kandi kanyu ukaza kuyibona imeze nk'umwijima niko imana iteye mu byibuke ukeye agahereka mose mu nkingi ya k'umuriro mu kandi kanyu ikaza mu gicu igicu isa n'umweru igicu ni umukara iyi mana nta foromira igira iyi mana mu mvugo zayo zikomeye nicyo kibaho gikomeye ni nabyo imana yibwira ngo nitegure iki kigisho yambwiraga yari ngo abantu bangenda ndababwira ntibumve icyo mvuze bakazakimenya cyangwa bamaze kukigeramo kandi batabasha kukirinda abarukuriya ku na bamu imana ivuga rimwe nkumva kabiri imana yinjije ibinganye ku buryo itazi gutandukanye imwe na kabiri hari icyo imibare mu buhanuzi bivuze ariko buri gihe ntabwo ari biba bivuze kuko iyi mana nyine niyo mpamvu kuko abapfumu n'abakonikoni bigaga ibintu by'ibimenyetso kuko amahanga iyo tubonye ikimenyetso kimeze gutya na gutya tuba tuba bisaba gusobanura ibi hanyuma noneho iyi imana ikaza yaba yabacanze yabigize ukuntu utabasha gusobanura noneho bigahita bibacanga bikabasiga kubera iyo mpamvu imbaraga bakoresha ni iz'ubwenge bwabo ni Satani iki nkibibutse ntabwo ari byo nize nabyo ariko uyu munsi natunguwe no gusanga babyiga mu ishuri igihe kimwe imana na ngo mu muntu hakoreramo imyuka itatu twari tumaze kwiga mu mibare icyo bita itide kompurete dirifonkisiyo nge nize mu gifaransa twigamo iyo uri gukora garafike neza urangije ekwasiyo tubona ko hazamo muri garafike hazamo ibyo bita masi ni mirongo itatu iboneka muri ekwasiyo iyo umaze kwiga murihangana niba utarize imibare ntabwo uri bubyumve ariko ndagerageza mbisobanure ariko si uko mfite ikindi ijambo nabikoreshaho ubyihanganire iyo mirongo itatu habaho habaho umurongo utambitse uhagaze nuri uri oburike cyangwa uberamye iyo mirongo uko ari itatu ntishobora kubera muri ekwasiyo imwe icyarimwe icyo bikora ibiri muri yo ishobora kubamo muri icyo gihe twa tumaze kwiga ibyo bintu nubwo nabyumvaga neza ndabibutsa ko hari igihe amasomo njye ntayumvaga muri kirase najya kuryama nkamareka kansora kangenanko nko mu ishuri n'ubundi akongera akabinyigisha bundi bushya ni nabwo yansobanuye ikindi kuvuga mwihangare kandi nawe turakubayeho ntutekereze ko imana ikopeza ahubwo nubuntu imana rero yangiriye kandi ntabwo nabirenganira nubwo nabaga nabisabye usibye ko inshuro nyinshi banagaganyewe mu murima w'imana kandi simba utoje ngo uzabikore ntuzanyishinga kuko ntabwo twahamagawe kimwe nubwo twahamagawe imwe. hanyuma iransobanura iramuya ngo mu muntu ashobora gukora iyo myuka itatu umwuka w'imana umwuka w'umuntu ku giti cye akenshi dukunze kwita ubwenge ndetse n'umwuka wa satani cyangwa wabadayimoni iyo myuka uko ari itatu rero ikoreye mu muntu yose ikorana na w'ibitangaza gusa muri iyo myuka itatu ntishobora kumuberamo icyarimwe habamo ibiri umwuka w'imana n'uw'umuntu byakorana bikabyara ibitangaza byinshi niyo mpamvu uzasanga umuntu uvuga imana yaririza amashuri ahambaye kandi yuzuye umwuka w'imana ko koshabumbi iryo shambure iryoshye niyo mpamvu rero dufite paul na mose usanga bahuta abandi bantu bose muri bibiliya mu bijyanye n'ivuga butumwa n'ubuyobozi bwabo usanga bahuta abandi kuko n'ubundi bana barushaga amashuri abenshi muri bo hanyuma ubwenge bwanjye nubwa satani nabyo iyo bikoranye byari ibindi bitangaza niyo mpamvu umwumva abanyegiputa ibitangaza byinshi mu byo amaso yakoze barabashaga akabikora ariko ntibishoboka ko umwuka w'imana n'uwasatani byahurira muri ngewe iyo umwuka ugiye undi urinjira iyo umwe winjiye undi urasohoka ni uko bibana kandi iyo mwuka yose kwinjira no gusohoka kwayo wa mwuka wanjye niwe uha karibu umwe ukirukana undi ni uko rero nta na rimwe uzabona umuntu ataroka ipi niba nirukanye umwuka w'imana uwa Satani ni direkita yinjira niho muzumva imvugo bibiri ivuga ngo umwuka mubi uvuye ku kuimana uhanga kuri sauri cyangwa umwuka mubi uvuye kuimana uhanga mu bahanuzi bo kwa habo nta kindi bivuze bivuze iki? bivuze ko imana ikuye uburinzi bwayo kuri sauri yamurindishaga umwuka wayo none imana ikimukuraho satana ahita avuga ati mba ubwo wari uharinze agiye ubwo n'igihe usigaye ahita yinjira ako kanya bisa nkaho imana ariho ihajya uburenganzira na satani ngo niyinjire kwa buri ariko si yo itunze uwo mwuka mubi ngo ibibuzanyiraho hatereka ahubwo imana gukuraho uburinzi bwayo nyine mubyumve neza iyo tugiye kuryama turakinga ducyiga kugira ngo twirinde abajura tunirinde izindi nyamaswa noneho tekereza wowe wari ufite ubutunzi bwinshi mu nzu twashagaga ko buzibwa ujya kuryama ugasiga ukuye winzugira jijugunye mu yandi magambo niba nakwiba ni wowe wahaye uburenganzira abajura bwo kukwiba kuko murabizi ko n'abantu baba iyo bakwibye batagize aho batoba baratagize icyo wangiza nta asiranse n'imwe ikwishyura kuko uravuga ati no ntiwongere imfunguzo z'aha hantu rero ni nayo mpamvu bibiri ivuga ngo umwuka muvuye ku mwana ahanga kuri sawuri ni uko mu yandi magambo imana niba ifite uburinzi bwa sawuri none yabukuyeho irigendera umwuka muba itapurofita kwinjira nacyo kintu cyabaye ku bahanozi bo kwa habo imana yakuragamo umwuka wayo cyangwa akuragaho uburinzi bwayo mu by'ukuri ukanazi iyo sawuri yarabihamya avuga ngo uru ruzabyo uzakuraho uruzitiro ubundi runyukanyuka uyu mwana niba imana n'iyo uhamaga runyukanyuka. kuko ikuyeho uburinzi yari bizikiye ishaka kurunyukanyu ukabihari niba mpamvu yashyizeho uruzitiro hanyuma kurukuraho yemerewe ibirunyukanyu ikakuzi rero iyi mvu imana ntabwo abantu bayiga ngo bayimenye kubera impamvu nyinshi nta poroperete fiziki ifite mbese nta bintu biyiranga bifatika twaheraho tudemusitara kuko iyo tuvuze ngo imana irera ni ijambo utashobora gusobanura mu buryo buri santifique mu buryo bw'ubwenge ntabwo wasobanura kwera ku imana mu buryo bw'ubwenge bw'ubushakashatsi n'ubuhanga wakora ntabwo ushobora kubona ukuntu imana ikiranuka ngo ubona forumire yo gukirana ku imana ngo uvuge ngo nkubwi iyi imana igiye gukiranuka ngo ifata igisigatera rya geregerekabona zede ngo hanyuma nta forumire imeze gutya imana ifite nimwe ni nayo mpamvu bidashoboka rwose ko umuntu yakwiga imana ngo ayimenye nk'uko twiga umuntu twiga umuntu tukiga kuri akiri ataraba n’urusoro, akiri serire se akira akaremano ukaba kaba se no kwa nyina tukamwiga kuzageza apfuye ashengutsi kubera ko afite ibintu bimuranga twabasha gufata imana rero yamye yihisha ibihe byayo byose kuko iyo uyubahisha ni uko ukinga ibintu byayo nibyo bituma ikomeza kwitwa imana imeze gutya no mu mvugo zayo rero niko bimeze akenshi abantu bajya bumva imana ivuga ukumva imana mu mvugo ivuze ivuzemo umubare rimwe ivuzemo umubare gatatu ni imibare imana ikunda gukoresha n'indi irayikoresha ariko hari imibare ikunze kugarukwaho cyane rimwe gatatu kane gatanu gatandatu karindwi icumi icumi ndetse na cumi na kabiri ni imibare inshuro nyinshi bibiri iri igaragaza igarukaho ndetse no mu mvugo nyinshi za buri munsi mu byumba dusengera mu muhanuzi duhanura n'ubwo duhanurirwa iyo mvugo y'imana mu mibare ikunda kuza ariko ndashaka kukubwira ko ishobora kuba ivuza ikintu kimwe ivuze ibintu bibiri cyangwa wowe kumva ikintu kimwe gitandukanye n'ikivuze urugero mumpfuko y'imana ushobora kuba mu mubare rimwe ishatse kuvuga rimwe ya matematiike iyisanzwe tubana nayo cyangwa se ivuze yirahiriye yo ubwayo kuko akenshi ishatse kwirahira ikoresha umubare rimwe kuko ibizi neza ko nta yindi ma nibaho niyo yonyine iyo i ukoresheje gatatu ni umubare wo kwera kwayo nayo ubundi akenshi iba irahiye kwidakiranirwa irahirishije kwera kwayo ni umubare wera uri pafegiti uri holle mu cyongereza ni umubare wera imana ikunda gukoresha cyane mu mvugo yayo ishatse kuvuga ko yubwayo ubwayo irirahiriye nta wundi igiye gutangaho umugabo kuko ntiyakwirahira akenshi birahiraga umuntu ukomeye mu gihugu cyangwa ukomeye mu gace imana rero kuko nta wundi yirahira ikunze gukoresha umubare gatatu ariko si buri gihe si ihame kenshi rero zisuzumwa iwa ibintu birimo gatatu izaba yirahiriye kuko ishobora kuba ivuze na gatatu n'ubusanzwe y'imibare y'abantu niyo mpamvu ibintu by'umwuka bisobanuzwa iby'umwuka bindi niko pawuro yanditse haliluja niyo mpamvu abapfumu n'abakonikoni n'abandi bakarudaya bose n'abanyegiputa bagerageje interpretation cyangwa gusobanura ibintu by'imana birabacanga kuko ntibishoboka ko wamenya ibyo ntekereza niko paul yandikiye ku wa mbere aravuga ngo ntabwo bishoboka ko hari umuntu wamenya ibyo ndatekereza kere ku mwuka w'uwo nguwo amurimo umnyandi magambo umwuka wanjye ukurimo watuma umenya ibyo ntekereza bityo ibintu twetumenya tubimenyeshwa nuko umwuka w'imana ndi muri twebwe duhita tugira gutekereza ko kwa kristo niko Paul yani aravuga ngo dufite gutekereza kwa kristo ariko iyo usesengura ig jammu izindi aravuga ngo twebwe dutekereza nk'uko akristo atekereza Mbese nyine imitekerereze ya kirisito niyo dufite muri twebwe uko kirisita aba ari gutekereza niko natwe tuba turi gutekereza hanyuma uko kirisita atekereza ni nako naso atekereza umwuka wabo cyangwa umwuka w'imana uba muri twebwe niwo uduha kumenya iby'imana iri gutekereza ni nawe uduhishurira amabanga y'ibigendera kubakwa ngo tumenye uko twitwara rero ntabwo bishoboka ko imana wayisobanuza ibintu bifatika gusa kuko ishobora kubikoresha cyangwa ntibikoreshe gukomera kwayo ikugaragara no mu byo yaremwe umubare kane akenshi imana ikunda kuwukoresha nk'umubare w'ubwuzure bw'isi ishatse gutanga ibihamya byo kuzura ku isi nk'ikimenyetso akenshi igendeye ku byerekezo bine by'isi uwo mubare mu mvugo y'imana akenshi uba uvuze kuzura kw'ibikorerwa mu isi umubare gatanu uvuga kuzura ari na wo wikuba ubu ugeze ku icumi n'ubundi ivuga ubwikube bwa ya gatanu n'ubundi ivuga kuzura cyangwa kuba ikintu gishyitse niyo mpamvu tugira intoki eshanu nomali nuko turemye usibye anomali umuntu yagera cyangwa undi burwayi bwatuma tumagire ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu zirindwi n'izindi ariko uburyo imana turemye dufite intoki eshanu akenshi mu mvuga wahanuze imana iba ishatse kuvuga ikintu gishyitse, ikintu cyuzuye ikintu mbese gitunganye atari ukuba pafegiti ahubwo ari ukuba kompuriti ari ukuba mbese kigeze ku rugero rukwiriye umubare wa gatandatu ni umubare mubi imana ikoresha ishatse kuvuga abantu kandi uyu mubare akenshi imana iwuvuga igutsindirira abantu ndetse banuzuye umwuka wa Satani atari abantu bantu ahubwo ari abantu ubuntu ubuntu ni umuntu utari umwuka w'imana ni bo imana ikoresha gatandatu bityo rero iyo usomye gatandatu gatandatu n'ubundi ni cya kintu cya gatandatu byumvikane umubare karindwi uvuga ubwuzure bw'imana ariko mu buryo buri pafegiti ni ikintu cyuzuye ariko kiboneye gitunganye mu yandi magambo mbese kera gatanu n'icumi bishobora kuba ari ibintu bitunganye cyangwa bishyitse ariko bitari n'ibyera ariko karindwi iyo ni ikintu gishyitse ariko noneho kera mu yandi magambo gitagatifu, agatifu ni umubare nabo w'imana ikoresha ni ukuvuga ngo rero gatandatu ni umubare mutoya mu yandi magambo ni umubare uburamo imana cyangwa se ni ikintu cyaburagamo rimwe kugira ngo kibe kiri parafegiti kibe kiri cyiza kibe kiri nta makemwa kibe kitagira ibyaha mbese kibe ari cyiza ibi rero bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo imitekerereze n'imikorere yanjye nk'umuntu itarimo imana niba ari gatandatu ariko iyiyongereho rimwe muri yandi magambo iyiyongereho y'imana biyitabira parafegiti iyi mibare ni myinshi mu bantu n'ibimenyetso bya bya nabyo ni byinshi abantu babiha ubusobanuro bwinshi bugiye butandukanye ariko icumi ntabwo bivuze ko ari compiritinesi hanyuma cumi na kabiri akenshi imana ikoresha umubare cumi na kabiri ishatse kuvuga itorero ryuzuye itorero riyobowe mu buryo bwiza niyo mpamvu twumva imiryango cumi n'ibiri ya isiraheli kandi abantu bibiri na cumi na kabiri kuko n'imbuga cumi na kabiri uraza gusanga hari ahantu na cumi na gatatu imiryango cumi n'ibiri ya israel intumwa cumi n'ebyiri abakuru makumyabiri na bane rumva ni bwa bwikubi kabiri bwa cumi na kabiri wa mubare w'abantu inzovu bazajya mu ijuru kenshi dukunda kuvuga ibihumbi ijana na mirongo ine na bine nibwa bwa bwa cumi na kabiri n'ubundi bwikuba n’inshuro icumi zigakomeza kazaba ibihumbi ijana na mirongo ine na bine bivuze ngo ni itorero rishyitse dore riyobotse cyangwa ryujuje ibisabwa rira ibyo narwanitse mu gifaransa ariko nakoresha ariko kandi rishyitse ryuzuye ridafite abantu baburaho ridafite n'abarenga bakabaye babamo nicyo akenshi uriya mubare ijana na mirongo ine na kane uvuze mu mvugo z'ubuhanuzi ibi ndi gushaka kuba sinshaka cyane kwinjiza mu bantu muri mu mateweli ahubwo ndashaka kuvuga ngo imvugo y'imana abantu benshi barabizi narakuze ndabyumva abantu bavuga ngo mbere ya mirongo icyenda na kane hano barababwiye ngo hagiye kubaho ngo umwijima w'iminsi itatu ngo abantu nibagiye kugura bujina byumvanye cyane abantu bagize amabibonekerweho kibeho n'abantu basengaga cyane bati hajye kubaho umwijima w'icyuraburindi w'iminsi itatu abantu ni urumuri cyangwa nimuguru amatabaza, kuko udafite itabazi atazabasha kuhaca ubwo ni bumwe mu buhanuzi numvise buzwi cyane mu rwanda ariko butavuze icyo butasobanuye neza icyo bivuze iyo gatatu yari ivuza amezi atatu uwo mucyo wari uvuze ubundi agakiza wari uvuze kirisito ariko abantu benshi twagiye tuganira bakuze cyane mu miryango ndetse n'ahantu njya kuvuga ko nkunda kuganira n'abantu byiciro bitandukanye barambwira ngo baragiye bagura amakarito menshi ya benshi abantu babika amabuji cyane bibwira ko uwo mwijima kuko uzaba nk'ikintu gifatika imana ivuga ibintu bisanzwe bifatika isigura ibitari by'umubiri mu yandi magambo ivuga ibintu biri nacuro isobanura cyangwa ishobora gusigura ibintu biri kuri byo mu mwuka niyo mpamvu ukwiriye kwitondera imvugo yose y'imana ntabwo igihe cyose imana ikwiye ngo ngo uhaye umwana ivuze kuzabyara ishobora bivuze ko guhaye umwuka wera icyo kigereranyo na cyo kirahaba kandi ikintu cyo kwitondera kuri ibi bintu byose ni iki muri ibi biriya iyo dusomye tubona imana tubona yesu ageranywa n'intare inshuro nyinshi ariko si zose kuko mu kubara mu bice makumyabiri na bibiri baramu yabwiye barakira abo ngo mbonye muri isi rero harabunzemo intare kandi no mu gice cya mirongo ine n'icyenda cy'itangiriro ya kobraga abana we yavuze kuri yudara ngo ni nk'intare bivuze ngo yavugaga kirisito hari kuzasome peteropeterola peterola yanditseho ngo satani azerera nk'intare ibi bintu by'imana ntabwo bifite forume imwe ifatika ngo burya tube ngubwo tubonye intare tubonye yesu cyangwa tubonye imana na Satani ashaka kuza nk'intare izerera yivuga ishaka umuhigo ntabwo ibihe byose tuzabona umucyo tubone urumuri ruramuritse tuzavuga ko ari imana kuko satani nawe yigira malike w'umucyo kugira ngo n'ubundi n’ibishoboka intore nazo ziyobye kuko intore zatojwe hari ibintu zatojwe ariko zutamenya ubwenge zihura na Mareka w'igize na Satani igize mureke w'umucyo cyangwa amaye andi magambo satana agakura ibintu mu ishusho yo kwera sinzi ni ijambo abantu baryumva ni ukuvuga ko satani ntaza muri kino gishusho cya twumvise sitani twumva ari ikintu kibi cy'umukara n'iki noneho hashobora no kuza ya asana amara ikayi navuga utugambo twiza ariko ibi bintu byose ku kimba ivuze naragera hore kure nzu bira inyuma gato iyo dusomye mu gitabo mu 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 kinyarwanda twumva ibyumweru birindwi ndetse na n'amatransfation yose akoresha ibyumweru birindwi nako ibyumweru mirongo irindwi akoresheje ibyumweru nicyo arashaka kuvuga cyangwa icyumweru ariko iyo usomye mu kirimi bibiriya igitabo cya daniel cyanditswemo cyanditswe mu ndimi ebyiri cyanditswe mu gikarudaya kinandikwa mu gihe burayo bakoresheje ijambo indwi ntabwo bakoresheje ibyumweru hanyuma iyo dusomye ngo ibyumweru mirongo irindwi tuza kubibara bibaro tukazazana nababwo ibyumweru mirongo ine n'icyenda gutyo ni ibyumweru bitandatu aho hantu bibiri ivuga iryo jambo mu by'ukuri ni ikibazo cyo guhindura amagambo ariko si ntabwo udanyirabuze ibyumweru nk'umunsi irindwi rimwe kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kabiri kwa gatandatu no ku cyumweru ntabwo ari byo udanyirabuze ahubwo yavuze iyo avuze ngo ibyumweru mirongo irindwi iyo bibiri y'igihe burayo iravuga ngo ni indwi mirongo irindwi ni gurupe mirongo irindwi ariko buri gurupe igizwe n'ibintu birindwi bibiri itigeze ivuga ibyo byo ntabwo yavuze ngo ni iminsi ntiyavuze ngo niniimyaka ntiyanavuze ngo niibyumweru cyangwa amezi kuko ni nacyo kintu muzabona ibi bintu mu kinyarwanda cyane cyane hari amadini amwe n'amwe yibanda cyane kuri ibi byumweru mirongo irindwi ashatse kuvuga ibindi bintu byinshi icyo muzasanga cyose biria by'umweru mirongo irindwi bibiri ivuga ubibaze mu myaka ntibyahura ubibaze mu mezi ntibyahura n'imibare bibiri iza kugaragaza nyuma bivuze ngo yari kode porofetike cyari ikintu kiri kode cyangwa cyari ikintu gihishe imana ivuze kizimije cyavugaga ko ari ibintu mirongo irindwi bizaba ni ibintu mirongo irindwi cyangwa ni amatsinda mirongo irindwi agizwe buri tsinda rigizwe n'ikintu n'ibintu birindwi birindwi kuko urumva yuvuze uvuze ngo byumweru ubundi uvuze icyumweru tuvuze iminsi irindwi noneho kugira ngo byoraherewe muri transilation asaga nubuiwicyumweru kigizwe n'iminsi rindwi tuvuze ko nyine ari ibyumweru mirongo irindwi tukaba tuvuze ko icyumweru kigizwe na groupe y'iminsi irindwi inshuro mirongo irindwi ariko mu by'ukuri si iminsi bari bavuze si n'ibyumweru bari bavuze ni nayo mpamvu iyo ugiye muri interpretation y’ubuhanuzi muri bene ubwo buryo ntabwo bihura biragongana uza gusanga imibare wibeshye niyo abantu bavuze abantu bazajya mu isura mubare abantu benshi iyo mibare iyo uyikoze tujurira p icyo nshatse kuvuga ni iki imvugo y'imana buri gihe ntabwiza iri sitiregiti cyangwa sitiregiti gutya ngiye ihita ivuga ati fampiri imana irambuye ngo irakuzamuye ishobora kuba inzamuye mu buryo bw'umwuka itanzamuye ngo mu byubahiro abantu ba nkunda bakarushaho kunyanga ku ngewe mu buryo bw'umwuka ndimo ndakura ndimo ndabona umuntu ukomeye ndimo ndarushaho kwegera imana imvugo y'imana si ikintu cyo kwirukirwa ni nayo mpamvu mvuga ibi abahanuzi bakubeshya mu izina ry'imana ariko imana ubwayo ntishaka kubeshya ibyo twita abakozi b'imana mu byiciro bitandukanye bakubeshya kuko ni abantu kandi bakorerwamo naya myuka itatu ariko Imana ubwayo bwayo ntishaka kubeshya ni nabyo byago cyangwa ni nabyo bibaza itorero tugira kubera ko tutigeze twiga imana ngo tuyisobanukirwe kandi ntabwo tuzajya kwiga mu ishuri ahubwo iyo ubwaye izaza muri twebwe twisobanurire niyo mpamvu yesaya hano navuze ngo igihe ikizaza ntabwo muzakenera umwigisha ngo azabibigishe ahubwo umwuka wera izaba yarasutse muri twebwe nubwo azajya dusobanurira iby'imanaimana ni ikubwira ngo ngiye kugushyira mu ishuri umenya ibyo uvuze akenshi yari igi imana ibwira umuntu hari umudamu umwe twiye twaganira kera ariko duhamya ukuntu imana amubwenge igihe kumucisha mu ishuri kandi bari bamaze gukira nanze kumuvuga ko abantu bamumenya ngo ahita akanguka buri mugabo ati sheri gusa uko imana imbwenge igihe kumucisha mu ishuri di umugabo kubera ko bari baramaze kwibagirwa imana cyane mbaho n'akize baradamaraye batakibuka iby'imbugo y'imana ahita ahitamo imodoka mu gitondo ati ''genda ushake ikigo kiza muri kigali wakwigama'' n'umubyeyi mukuru yagomba kwiga ahantu hari viyayipi nyine hatazamugonjesha udutegeko duto duto cyane haciye iminsi amaze kuribona arongera aratazanzoze kumbi imana namubwiye ngo nge kubashyira mu ishuri noneho ngo kutagira ngo warose ngo umugabo wamuca aho hari mu ishuri avuga ati nanjye kwigira ahandi byaba bakurikiyeho bababwira ibyo aribyo ukuntu bimeze birasekeje kandi biteye n'agahinda kubera kutamenya imvugo y'imana ni kenshi imana ivugana natwe ibintu twarangiza tukabyumva mu buryo bwacu ibyo bikunze gutuma kenshi tubona ibitandukanye n'ibyo twiringiraga noneho twebwe tukagwa twibwira Imana ubwayo yatubeshye itatubeshye iyo imana ikubwiye ngo ngo umugisha iba ivuza ijya umugisha w'imana kuri wowe ni ijya ni ijambo rigoye abantu kuryomba abantu h'imana baguha umugisha bahita bumva amazu bahita bumva imodoka byarabinanira umwana kuvuga imodoka byarabinaniye kukubwira ko iguhaye amafaranga mu mugisha w'imana ngo umugisha w'imana itanga uzana ubukire ariko ntabwo umugisha w'imana ari ubukire ibyo mubyitondere iyo mvugo y'imana nigushijeho abarwayi benshi bazindutswe imana banayanga ari nayo mpamvu yantumye ngo nimba bwire ku ikibazo mufite hari uko mwumvisha imana nabi mwana yigishijwe nabi uko mwigishijwe siko iri ndabyibuka igihe kimwe muri bibiri n'icyenda sinzabyibagirwa hari ikintu cyari cyarambayeho kirambabaza ntakivuga kuri kamera nasenze imana mu masenge jose abaho ayo bagiye babwiriza yose abaho ayo mu mazi ayo mu misozi ayo mu rutoki ayo mu mashyamba niyo iri jose ntaryama ntabwo ubu ntababwira ubwoko bw'amasengesho nasenze ibizu byose bitabamo abantu nabisengeraga mbo kugira ngo numve ko imana yambwira igiye kumvira na mirongo ipanpira mwanyuze nabi abantu bakumbwiye nabi abantu babanyigishije nabi uko munsi si kondi niyo mpamvu nshaka kukwigisha ukondi kugira ngo uzabone ibyo ubwira abantu nta kintu wenda za bya bibazo bitatu na imana yaje kuba insubiza ariko irambwira ngo gusenga kwawe nta kintu kwa nkorahongerewe nta nubwo gusenga kwawe kwatuma njye manuka ngo nkore ahubwo gusenga kwawe kuragufata kukagutereka mu mwanya nshaka kubamo ntabwo gusenga amasenga ishobora kuba wose wasenga ntabwo bishobora gutuma imana ntagukanye kure ngo kubera ko ngo uravuze ngo ngo wasenze ngo ugiye no kwiyahura hafi aho ntabwo bibaho ntabwo imana igira amarangamutima nk'ay'abantu ngo ngo kuko shobora kubwira umurangi ni rwose wa mugore kuko utanyumvishe ngiye kwiyahura akangirira imubu imana rero y'isuku iteye kuko mu gihe usanga uti ndapfuye yesu banguka ibiri kukubona nko ku ruhimba uri guhimbaza ubwo uti ndashima imana imirimo yayo yankoreye kandi ikabibona ko bizaba nka bibi by'imyaka icumi bityo rero kuvuza uzi ndurungu urapfuye iyo utari kubona urupfu nta kintu ibiri buyikoreho biragufata bikaguterekaho imana ishaka kuba icyo bikora tudasenze uragwa iyo udasenzuragwa gusenga kwacu kugira ubutware n'ubushobozi ku mbaraga mbi n'abadayimoni ariko ntabwo guhindura imana gusenga kwacu guhindura imigambi y'abadayimoni gusenya ibihome ariko ntabwo gukuraho inzira z'imana nta n'ubwo gutuma isaha y'imana yihuta icyo bikora aka kantinnyi kavuga ntibutse igihe kimwe ndikuboze Imana byo gusenga yarambwiye ngo iyo umuntu asenga cyane ngo amutere agashinge ikibwa iryo jambu ndetse n'ubumvikangu bisa kukibona eee imitwaro yumva akaranginjiye ndabasasize ngo ubige gute mite nifata gutya nyine nk'umuntu ateye agashinge irambwira ngo ukuntu ntera agashinge umuntu gusenga kwa cyane gutuma mukomeza. araza barakakubita kuri uyu musozi niho hari imana hari ibitangazo ugezeho biratungana wagerayo byaba itangazan ntibibone umutwaro wa ariko imana ikagutera agashinge kameze gute urahagera ugahura na pamfirekag ubuhamya kumbi niko gashinge imana iguteye ubwo buhamya ukabugenderaho iminsi ukavuga ati yewe n'ubwo utanabaye ariko mwanya watabaye pamfira inani ntiwabura kundengera kumbi ni agashinga imana iguteye kagiye kugusunika muri icyo kibazo ufite iminsi ikigira hirya bakazaguhamagara kandi bakubwira hari ubuvumo bukomeye ukigeramo niyo mpamvu twita amazina menshi n'umusesamanza murekeza amazina asa gutyo wajyayo ukamara icyo cyose ukavayo nani ahubwo ibibazo byawe ubyiyongere kuko umaze n'iminsi none utanakora ukazava n'inzu bahita gusohoramo ariko imana ikagutikura kandi gashinge ukahumva amashyi imwe y'abandi bantu ugasenga ukumva ugize gufashwa no kongera kuryoherwa n'imana ukavuga uti naho utabikora ariko numva nongiye kuryoherwa ni ubw'ubuzima kuzageza igihe bikutereka aha imana ashaka kugera hanyuma ikagukora icyo ashatse gukora bene data mwikwishuka mwisenga amasengisho y'ubupfu ntabwo na nyirasenze abwira imana ngo

vijoni cyangwa iyerekwa iryo ari ryo ryose ntabwo risobanurwa inyuguti ukwayo n'indi ukwayo ahubwo iyerekwa ryose risobanurwa uko ryakabaye rifatanye ni nayo makosa akomeye abantu bakora mu gitabo cya daniyeli bagakora no mu byahishuwe bafata iyerekwa rifatanye bakaricamo ibice mbibutse ko mu iyerekwa nta kondisiyo nta mategeko y'ubuzima cyangwa amategeko hano mu isi muri hangana nyine ahari muri ijambo nkoresha ibyo bita fiziko lozi ntabwo biba mu iyerekwa mu iyerekwa uzabona umuntu aguruka ariko kondisiyo fizike isi ntabwo zimwemerera kuguruka kubera garavite y'isi na foruze do ntabwo bimwemerera ko aguruka ariko mu iyerekwa izo fiziko lozi ntabwo ziba za ba apurikeyo mu iyerekwa uzarota umuntu aguruka ntabwo none si ubwo mwisi uzamubona aguruka ntabwo bibaho nk'urugero ushobora kukubwira ni mwene datimana irambwira ngo irakugurukije kuko mbibonye uguruka ariko mu mbere ntuzaguruka icyo bikora ushobora kuzaguha imbaraga mu mpambara zo mu mwuka ukamara nk'ugurutse rero niba ugiye gusobanura ubuhanuzi bwaciye mu ngereko kuko ubuhanuzi bwose buca mu nzira ebyiri nizo nzira nkuru zikomeye zicamo kuko muzi ko ubwonko bw'umuntu ngo bwakire ibintu bica muri uruganda dusanze uko tuzifite ari eshanu uruganda dusanze mu kinyarwanda ntabwo nzi ko n'undi buzivuge nazo harimo amaso amatwi umunwa ururimi n'uruhu n'amazuru uko ibyo bintu bitanu nibyo bihama kuri ubwonko bwacu menya andi magambo kugira ngo ibintu bive hanze byinjire mu bwonko bwacu ni uko bica muri izo nzira eshanu turabyumva turabibona turabihumurirwa turabiryoherwa cyangwa tukabikoraho cyangwa bikadukoraho byo ubwabyo ni bwiyo mesaje igera ku bwonko si cyo nshaka kwigisha cyane n'ibintu by'iyerekwa by'imana rero n’Imana nayo ica mu mahoro garandi esansi yacu nk'iyerekwa cyangwa mu kugira ngo imana ivugane nanjye ishobora kunyereka nkabona filime igaburra ubwonko bwanyenibwo ya mesaje yinjira muri ngi cyangwa se nshobora kumva ijwi cyangwa se nshobora kumva akayaga muri za rugada dusanse eshanu niwo ubwonko bw'umuntu mesaje yaba iva mu buzima busanzwe ndetse ivano ku mana nao n'ubundi akenshi naho ngahica noneho umuntu yeretswe ibintu nk'ubirebire aragiye avuga ngo ngubwo igiti nabonye ngo kivuge iki igiti biterwa na kontekstu bakibonyemo kwa Nebukadi neza, igiti cyashoranyaga Nebukadi neza kuko n'ubundi baburoni ubwayo yari imeze nk'igiti cy'inganzamarumbo imana ishobora kuvuga igiti wanjye ivuze ngewe inyisi igiti nka shefu du famiye ariko ushobora no kuvuga igiti ivuze ishyamba ntago imana igira foru imwe ngo wumve ko ibyo uvuze uyu munsi ari yari yaravuze n'ejo bundi oya ahubwo niyo mpamvu ukwiriye ukwiriye gusengera buri ry'ukuri ryose ry'imana wumvishe byaba ubuhanuzi umuntu aguhanuriye ukwiriye gufata umwanya wo kubwira Imana ngo ngwino usobanurire neza ntazavaho nibeshya ngakurikira ibyo ntarinzi niba mugira ngo babwirane babeshya nimubaze umurokore wese ukuze wavuganye n'imana mu mubaze inshuro zose yagiye yibeshya ku mvugo y'imana nta muntu n'umwe nanjye ubwanjye mfite inshuro nyinshi nibeshye ku mvugo z'imana abantu baramanuriye nkabifata ukwabyo nkazasanga bitandukanye nabyo cyangwa bitavuye no ku kuimana ahubwo muma yerekwa kubera yamye uko itatu yose ikorera muri ngewe iyo rero nyine nta mbese ndi furi sinzi iyo nashomereye satana ahita anyukipa satana akunda abashomeri niyo mpamvu bene data ndabinyiga nsengera abashami no mu buzima busanzwe kuko sitana akunda abantu bose bari gukora ubusa cyangwa badafite icyo bari gukora no mu buryo bw'umwukwiye wicaye ugatuza nta kindi gukora sitana ahita akokipa niyo mpamvu yavugira muri wowe kandi ntabwo ari igitangaza kw'ibintu satana avuze ko bisohora kuko satana afite ubwenge n'ubushobozi arahambaye kurenza umuntu nubwo adashyitse ku mana nyine nawe wagarukira kuri ya gatandatu ntabwo agera kuri karindwi ngo abe yuzuye ariko ibyo satana ashoboye nge ntabwo nabishobora n'ubwenge bwa satana sinabwe ishyikira benshi ngo bangange umuntu wigisha kuri satani ariko wabyanga wabyemera kuzatsinda ubutazi niyo rero iya mbere ikomeye barukora imugira mujya kugura na none umutazi nk'uko usuka satana ari imwe ejo y'ubundi hari umuntu Imana atumye n'ugiye kumva n'umva mu bintu ari kuvuga ati satana irambwa y'umurizo hariya siniba kuko ukuntu yabuze ngo niba ari umusenzi niba ari utugambo tumeze gutyo ariko nk'ubwiye ukuntu imana ijya kunyigishira kuri satani yambwiye n'ubwo itansetse nk'uko abantu baseka ariko nkurikije ibisubizo yansubije n'umva imana yari bitangaje muri ibyo bibazo bitatu n'ababwiye na ho zemba z'imana n'ugiye kunsubiza kuri satani satanarizi ko tubitekereza mu ishusho yose yayifata niyo mpamvu mwene data nsoza ndavuga ibi umuhanuzi wese uguhanurira ukiri mu byaha akaguhanurira ibintu bikwemerera kwigumira muri bya byaha byawe uzamenye ko atatumwe n'imana kuko ikimenyetso imana ntayo bisira bivuze ngo muri imwe niha dukumuhanoza akaguhanurira ibintu ndetse by'amahirwe bikaba kubera ko musanzwe muzi ko amahirwe mu buzima abaho n'imana irabyemera ko amahirwe abaho ngewe ibyo mu kifaransa bita si cishanse mvuze ahubwo ni concedence guhurirana ibintu bigahurirana by'amahirwe nkava nka hano jya itambuka hano ngahita nkubitana n'umuntu narinkereye cyane ntabwo bivuze ko ari imana imuzanye buri gihe nawe yarafite serivisi zo gusaba hano iyo koresidansi imana iratubwira ngo tuyitondere kuko mu buhanuzi bamo cyane uko guhurira nako ibintu umuntu akakubwira ngo uragiye uri bugenze gutya iyo koresidansi ibaho ariko ukwiye kumenya neza ko ntabwo bumva imana mu itegeko kwa kabiri imana yari yabwiye bisireheri ngo nibajye bajya no ku rugamba bagashaka kwituma bajye bahorana bafite isuka acukura abanze akarabo nangiza yitumemo ayita ataba kuko ngo imana igenda agenda muri bo uwo umwanda bivuze ngo iyi mana irenze ibyo abantu batekereza imana y'umwuka yakandagira umwanda umuntu yitumye gute ariko urababwira ngo kuko imana yari abakundaga nteshakaga ikibi cyane abahumanya bo ubwabo kuko umwanda hagati yabo wabahumanya ukanabangiza ibi mbivuze kubera iyihe mpamvu rero niba wicaye mu byaha umuhanuzi w'imana ngo araje aje kukubwira iby'imigishi by'amamodoka na viza n'abagore n'abana ariko imana itamweretse ibyaha byose ufite iyo mpamvu igufitiye intoki zingana gutya ibyaha biragusaze ariko abahanuzi baracyakomeza kuza kuguhanurira nta kindi satana ashaka inyuma yawe ni ukugira ngo wowe ukurikira ako kantu kaje imbere ushiduka ugenda uraramye we mu kiro bacukuye imbere mu kiganiro uraza buri twagiranye yansuye mu rugo ku bakibonye harimo amagambo anavuze agiye gusohorezaho imana arambwiye ngo hahagurutse abahanuzi benshi mu isi bafite imbaraga bamaze gutoranywa ikuzimu bamaze igihe kinini mu mahugurwa ni ibintu batojwe ni ibintu bazi si ibintu bashakashaka hari igihe wenda uhura n'umuhano uzi wowe biba byoroshye kumutahura kuko ari uw'inda ariko noneho hari abakozi ba satani yatunganyije nk'uko imana ifata abaye ikabacura ikabavugutira ikabashyira ku rugero rushyitsi ikabashyira imbere ngo bigishe abandi na satani haba aho yateguye gutyo bari bubahanuze niba pasiteri benshi tunafite uyu munsi tunafite uyu munsi batatinya kujya kuri cano nk'iyi ngo babwirize badatinya kuba bashumye insengero ariko baratumwe na satani ibi ntabwo ntinya kubivuga icyo gihe imana yarambwiye sinzabyo nandi kuri kizabonwa narabivuze muri icyo gice irambwira ngo bahagurukijwe n'impamvu nyinshi ariko impamvu ikomeye ni ugutanga amasezerano atazasohora kugira ngo abantu bagwe barimbutse uburyo bwa mbere bazaguha amasezerano menshi wicaye mu byaha kugira ngo ubigumiriremo wumve ko ntacyo bitwaye imana ubwo imana yagusuye kandi ikagusanga muri ibyo byaha nimugirana ikibazo uzumva ko n'ubundi nnyinira kuzi kandi ibyo ni koko kuko imana ni koko ati mwana wanjye ndakuzi nzi imyicarire yawe nzi imihagurukire yawe nzi ukuntu urya nzi ukuntu ubaho nzi aho wirirwa'' hose nawe kuko urahazi wirirwa kwa maraya ubaho kuko watetse imitwe hehe utuntu two imana kakubanga ibyo bintu biba ariko mwana wanjye nk'umunani nzakugirira neza uzahita wumva ko nyine gushyigikiye twa kwezi korokaro na twa dukata twose ugenda uca hirya no hino uzahita wumva ko n'ubundi kuko yakubwiye ko uhazi ni imitwe esatani yadutse hunga udapfa ni imitwe Satani yaduye kugira ngo nibishoboka n'intore nazo ziyobye iyo ni impamvu ya mbere ayo masezerano zatuma abantu baguma mu byaha babipfiremo barimbuke impamvu ya kabiri yo gutanga amasezerano ameze gutyo ni iyo kugira ngo abantu biringiriye ibyavuzwe n'imana atariyo yabivuze bahore batonganye imana ku bw'ideni bafitiye itige zirya mande ibuka kuwavuza ibi mani ibuka kuwavuza ibi mande ibuka kuwavuza ibi arisho ari imana mwavuganye ni nayo mpamvu ubuhanuzi bwose ntabwo bukwiriye kuba impamvu yo kubaho kwawe hari abantu njya numva bavuga ngo ngo Imana kubwiye ngo iguhaye inka tujya kubaka ikiraro yesu weh igihe ntutere n'ubwatsi icyo kuraho ibintu bwatsi uzabugurisha ariko uzubake ikiraro rwose uzagicana kuko cya mbere imana ishobora kwita kubwiye inka nk'inka y'amahembe ishobora kuba itakubwiye inka nk'izaza ejo kuko yabwiye bisi ngo kanani mbahaye iki buri myaka myinshi cyane ngo bazayitahe kandi bazanayitaha barwanye imvugo y'imana si ikintu cyo kwirukirwa hanyuma kandi ibimenyetso n'ibitangaza byabikurikira uko byasa kose yesu yarabivuze ntabwo ari byo bikwiye kukwemeza ko ari imana ivuze reka nsoreze kuri iyi mubare gatandatu gatandatu uteje ikibazo gikomeye mu mvugo y'imana urabona ngo ni umubare uzandikwa ku ruhanga no ku kiganza ariko ntusoma gutegeka kwa kabiri uzasanga imana bwawe biseye ngo aya mateka n'amategeko yanyu mujye muhora yanditse hano mu ruhanga rwanyu no mu kiganza uyu munsi tuvuga ngo turiho ikimenyetso cy'imana abarokoko ibyo tubize tubihujeho twese nka barokore bukuri ibyo bintu barabizi ko bafite ikimenyetso cy'imana mu ruhanga rwabo ubu ni mu ndebe hano murabona hari icyo hano hari icyo mubona ubu si hano mu kiganza aricyo muhabona ko icyo kimenyetso cy'imana mbizi neza ntashidikanye ko kindiho imvugo y'imana ni iy'imana si iy'abantu ariko cipibaye ikibazo ngo niyo gatandatu gatandatu ku cyo umuntu ya hante repalanteza uyu ni umubare w'umuntu bivuze iki ni ikibazo gikomeye nk'uko imana yanyu ibwira bisi ariko amategeko yayo bagomba kuyashyira mu mutwe mu yandi magambo n'amateka bigahora mu mutwe yabo kandi bikaba no mu mikorere yabo ibintu byose bakora bakabikora nk'abera bakabikora nk'ubwoko bwatoranyijwe ni na kiyo gatandatu gatandatu ivuga ni uburyo bw'imibereho bw'imitekerereze n'imikorere ntabwo ari ikimenyetso bazaguteraho hano ku gahanga ni interporotesheni abantu bagiye bafata bagendeye kuri ibyo ni kuko n’ikimenyetso kimenyetso muzumve ko imana yatubuye ko idushyizeho ikimenyetso hari icyo mbonaho hari icyo ubona ukize hano kandi kiri ku ruhanga niko yeze cyeruye yeretswe igihe ntishyiriye ikimenyetso ku ruhanga rw'intore zangiza intakira ku mwana nijoro wigeze wumva hari kashe babateyeho ibintu by'imana ni mubirekera imana bitware nk'iby'imana icyo ushinzwe gukora ni uguhora ubaza imana utaganire na se nta mpintu cyose kuri yavuze imana mu izina rya yesu ndagushimiye kuko uri nyiritorero uribereye maso uraririnda urari kuyakuya kugira ngo uririnde Satani shorerere ijambo ryawe urishyigikire kandi rihinduke imbuto nziza rizere mu butaka bwiza urihinzemo urishyigikire nko usanga uruhigikira ijambo ryawe bisabye imana mu izina rya Yesu amen